amakuru avugwa mu rwanda rekatuahereye mu karere ka karongi aho ikamyo yagonganye kwasteri itwara abagenzi abantu cumi na batatu bakaba bamaze gukomerekera muri iyi mpanuka mu murenge wa rubengera mu karere ka karongi habereye impanuka aho ikamyo yagonganye nekwasiteri yaritwaye abagenzi hakomereka abantu cumi na batatu bari muri kwasteri iyi mpanuka yabaye mu masaha y'igicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu iyo mpanuka rero ikaba yabereye ku muhanda uturuka ku rutare rwanda bayerekeza irubengera aho abagenzi cumi na batatu bakomeretse bane muri bo bakaba bakomeretse bikomeye bakagezwa ku bitaro abandi bajyanwa mu kigo nderabuzima cya rubengera nk'uko umunyamaranganshingwabikorwa w'umurenge wa rubengera nkusi medari yabyemereye itangazamakuru yagize ati ikamyo igonganye na kwasiteri mu bagenzi bari muri iyo kwasiteri cumi na batatu barakomereka aho bane bakomeretse bikomeye icyenda bakomereka byoroheje bamwe rero bamaze kugezwa mu bitaro bya kibuye mu gihe abandi bajyanwe ku kigo nderabuzima cya rubengera yongeyeho kandi ko ari amakuru bamenye mu kanya saa cyenda n'iminota mirongo ine n'itanu aho iyi mpanuka yabereye ni mu gace karimo amakorosi menshi ngo iyo umushoferi arangaye gato imbere yahagaze indi modoka ashobora kuyigonga bisaba kuhagera ukitonda cyane naho mu yandi makuru twabateguriye tukiri muri aka karere ka karongi kandi ntabwo twagenda tutabagejejeho iyi nkuru ivuga ko hamenyekanye haba hamenyekanye amakuru mashya kuri ba giti baherutse kweguzwa bagasezera rimwe ku kazi mu ntangiro z'iki cyumweru ni bwo mu karere ka karongi havuzwe inkuru yo gusezera akazi kwa gitifu w'umurenge wa murundi nta kiruta imana gasupari ari kumwe na ba gitifu b'utugari batatu nyuma yo gufungirwa mu biro by'akarere hakurikiyeho iyeguzwa rya abandi bakozi batatu bose byavuzwe ko basezeye ku mpamvu zabo bwite nyuma y'iyi nkundura hamenyekanye impamvu munsi yateye aba bayobozi kwegura dore ko hari n'abandi bakozi batatu basezeye babakurikiye urujoni rwose ku baturage ku mpamvu abayobozi bari birirwanye ku cyabateye gusezera akazi mugitondo cya tarikiya makumyabiri nicenda ukwakira bibiri na makumyabiri na kane nibwo guverineri w'intara dushimira imana ramberi ari kumwe n'inzego zishinzwe umutekano bagiriye uruzinduko mu murenge wa murundi ho mu karere ka karongi ngo bajye kuganira n'abaturage bahageze kubera yari amasaha y'igitondo basanga ikibuga bari kubakiriraho kirera uko bahasanze abaturage mbarwa abayobozi b'utugari batangiye gukora iyo bwabaga bajya kuvana abaturage mu mirima ngo bitabire inama yari igiye kuremeshwa na guverineri mu masaha ashyira saa tanu n'igice nibwo abaturage bari bahageze basanga abayobozi n'inzego ninze zishinzwe umutekano bamaze kurakara basaba gitifu b'umurenge kubasubiza mu ngo zabo inama itabaye nyuma yo gusubiza abaturage mu ngo zabo guverineri eh, guveri n'inzego zishinzwe umutekano bategetse gitifu w'umurenge eh, nabutugari batatu kwinjira eh, mu modoka bakajya ja, ku ya ba ja karere amakuru dukesha bwiza nayo yakuye ahantu hizewe n'uko abo bayobozi bo mu murenge wa murundi bageze ku biro by'akarere ka karongi bashyirwa mu cyumba cy'inama z'amashusho izizizwi nka video conference room bitekerezaho e, bite bigeze mu masaa yine zijoro bemera kwandika basezera ku kazi abo e, aba bose bivugwa ko banditse kubera igitutu bashyizweho n'ubuyobozi ububakuriye bakuriye kubwo kutinya ko binangira imitima n'ubundi batazatinda mu kazi ntibyatinze rero nyuma y'umunsi umwe ubuyobozi bw'akarere bwagiye kuganira n'abaturage b'umurenge wa murundi birangira bavuyeyo birukanye abandi bakozi batatu bashinzwe iterambere mu tugari umurenge wa murundi udafite umuyobozi kuri ubu n'utugari dutatu muri dutandatu turiyoboye bikomeje gutera rero abaturage kwibaza ku mitegekere yo mu nzego z'ibanze amakuru avugwa mu rwanda warekaga tuyakomereze mu karere ka huye mu karere ka huye haravugwa inkuru y'umusore y'imyaka cumi n'icyenda wafashe umugabo yagiye gusambanya nyina hanyuma amukubita ifuni mu mutwe umugabo birangira bitagenze neza kuko yahise ahasiga ubuzima reka tubagezehr inkuru ku buryo burambuye ni inkuru ivuga ko mu mudugudu wa rugenge uherereye mu kagari ka muhembe umurenge wa karamo akarere kahuye havugwa inkuru y'umugabo ngo wakubitiwe ifuni mu rugo yari yagiye gusambanamo agahita ahasiga ubuzima amakuru dukeshe kigali tude avuga ko ibi eh, byamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya mbere ugushyingo bibiri na makumyabiri na kane eh, umugabo witwa emmanuel mutunzi ufite imyaka mirongo itanu n'itanu ngo yagiye gusambanya umugore w'umupfakazi witwa Grace yankurije w'imyaka mirongo ine n'itatu maze umuhungu w'uwo mugore witwa rene iradukunda ufite imyaka cumi n'icyenda ahageze amukubita ifuni mu mutwe ahita yitaba imana umunyamahanga nshingwabikorwa w'umurenge wa karama constantine Kalisa yavuze ko iyo nkuru ariyo kandi ko uwishenya nyakwigendera yafashwe akaba ari mu maboko ya rib ku bijyanye n'ubutumwa agenera abaturage ayobora yagize ati birinde kwihanira n'abubatse kandi ingo bareke guca inyuma bashakanye yihanganishije kandi n'uwo muryango wabuze uwabo naho tuyanyarukiye mu karere ka musanze rero hari kuvugwa inkuru hari inkuru yasakaye cyane y'umusore wajyanye na bagenzi be kwiba hanyuma akigira inama yo kwiyambika nk'abagore ariko rwose ntabwo byamuhiriye byarangiye bitamugendekeye neza reka tubagezeho n'iyi nkuru ku buryo burambuye umusore witwa kabayiza jean bosco wo mu karere ka musanze yajyanye na bagenzi be kwiba yigira inama yo kwiyambika nk'abagore ngo ayobye uburari ariko ntibyamuhira uyu musore w'imyaka makumyabiri y'amavuko yafatiwe mu kagari ka k'ampenge umurenge wa muhoza ahagana saa munani saa munani mu ijoro rishyira itariki ya mbere ubushyingo bibiri na makumyabiri na kane amakuru avuga ko uyu musore na bagenzi be bavugirijwe induru ubwo bari binjiye mu gipangu cy'uwitwa munyaneza eugene bagamije kumucucura uwo munyaneza yatabawe n'irondo ry'umwuga hafatwa uwitwa saa bato mu gisha bagenzi be bafumyamo bariruka uwafashwe yerekanye inzira abo bari kumwe banyuze maze irondo ritangira akazi ko gushakisha izo nsoresore zirara zimena inzu z'abaturage baje guhura n'uwari wambaye imyambaro y'abagore rero muri icyo gicuku bigira inama yo kumuvugisha niko gusanga ariko abayizawa wabiyoberanyije umunyamabuga nshingwabikorwa w'akagari kampenge ari niyo yita yabwiye bagenzi bacu bo muri kigali tudeko yahise yemera ko ari ari muri iryo tsinda ry'abajura yagize ati yahise yambara kora arenzaho kariya gakanzu ku buryo twabanje kumunyuraho ariko nyuma twibaza uwo mugore uri kugenda saa munani z'ijoro kandi mu cyerekezo bari bamaze kwibiramo nibwo twamufashe atwemerera ko nawe ari mu bajura baje kwiba uwo muturage tukabayiza jean bosco na mugenzi we bahise bagezwa kuri polisi sitasiyo y'amahoza aho bafungiwe kugeza ubu ni mu gihe abandi bakekwaho ubujura bari kumwe bakomeje gushakishwa inzego zitandukanye ntizihwema kugira inama abakomeje gucura imigambi y'ubujura ko bitazabahira kuko inzego z'umutekano nizubuyobozi ziri maso ko uzagerageza kwiha iby'abandi hari amategeko azamuhana naho mu karere ka rusizi ho haravugwa inkuru e, y'umuyaga watwaye igisenge cy'ishuri mu murenge wa mururu mu karere ka rusizi mu ntara y'uburengerazuba umuyaga uvanze n'imvura ni watwaye igisenge cyicyumba cyishuri kigwa eh, ku kindi cyumba uh, hakomerekamo abana babiri ku buryo bworoheje byabaye ja ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya mbere ugushyingo bibiri na makumyabiri na kane umuyobozi w'ishuri ribanza rya mutimasi eh, habimana modeste yabwiye umuseke dukesheye ko icyumba umuyaga watwaye kitigirwamo ngo igisenge cyacyo kikubise ku cyumba kigirwamo hakomerekamo abana babiri ku buryo budakabije yagize ati umuyaga mwinshi waje uterura icyumba kimwe cy'ishuri ugikubita ku kindi abana bigiramo hakomeretse babiri ku buryo budakabije nta n'uwahungabanye uyu muyobozi w'ishuri yakomeje avuga ko bikimara kuba bahumurije abanyeshuri ikindi n'uko bagiye gukorana n'izindi nzego kugira ngo abanyeshuri bazabone aho bigira yagize ati twahumurije abanyeshuri turasaba ubuvugizi ku zindi nzego ngo zidufashe kugisana kugira ngo abana babone aho bigira abakomeretserho bahise bajyanwe ku ivuro ry'ibanze naho mu yandi makuru twaguteguriye ya ari kuvugwa hano mu rwanda mu karere ka Musanze ho mu minsi ibiri yonyine abantu bagera kuri batanu bamaze kwiyahura ikibazo cyo kwiyahura gikomeje gufata intera mu karere ka musanze aho mu minsi ibiri gusa hiyahuye abantu bagera kuri batanu abenshi muri bo biyahura muri abo biyahura bakaba bifashisha cyane cyane imiti yica udukoko hakaba n'abifashisha imigozi mu mpera z'ukwakira bibiri na makumyabiri na kane niho icyo kibazo cyagaragaye cyane aho ku itariki ya mirongo itatu hiyahuye abantu batatu naho ku itariki ya mirongo itatu n'imwe hiyahura abantu bagera kuri babiri mu makuru kigali todayi cyesha raporo y'inzego z'ibanze aragaragaza ko aragaragaza uburyo mu minsi ibiri gusa mu karere ka musanze abantu batanu biyahuye batatu bahita bapfa naho babiri bajyanwa mu bitaro guhabwa ubuvuzi bwihuse iyi raporo igaragaza ko biragaragaza ko saa mbiri n'iminota mirongo itanu n'ibiri zo mu gitondo cyo ku itariki ya mirongo itatu n'imwe ukwacyenda bibiri na makumyabiri na kane uwitwa hakizimana abdurukarimu w'imyaka makumyabiri n'ibiri wo mu kagari ka cyabagarura murenge wa musanze akekwaho kwiyahura akoresheje umugozi ngo umubyeyi we ari we papa we umubyeyi we w'umugabo ise we wamubonye bwa mbere ubwo yinjiraga mu nzu agasanga ari mu mugozi mu kumutabara ahita aca uwo mugozi ariko asanga umwana we yamaze gupfa muri raporo yatanzwe n'ushinzwe umutekano mu mudugudu wa gikeri iragaragaza ko uwakizimana ukekwaho kwiyahura asanzwe afite uburwayi bwo mu mutwe aho aho ngogo itariki ya mauu ukwakira b yari yagiye kuvurizwa mu bitaro bya ruhengeri apfa bamuhaye umunsi wo gusubirayo e, ku itariki ya mbere ugushyingo bibiri namakumyabr na ku itariki ya mirongo itatu kwakira bibran mu masaha yigicamunsi dusaba imana pasifike wimyaka mirongoita'tat wo mu kagari ka, ka nyonirama mu murenge wa kinigi nawe akekwaho kwiyahura akoresheje umuti batera inyanya ngo akimara kunywa uwo muti yahamagaye nyirasenge amusaba ko yamutabara nyirasenge atabaza abaturage bahageze basanga yamaze gupfa aho basanze hafi y'umurambo we agacupa karimo uwo muti w'inyanya nk'uko iyo raporo ibigaragaza ngo nyakwigendera yabaga wenyine nyuma y'uko umugore we yari amaze amezi abiri amusize agasubira iwabo n'abana babo babiri aho bivugwa ko bari bafitanye amakimbirane ikirego cyabo kikaba cyari cyaragejejwe mu bunzi. ku itariki ya mirongo itatu ukwakira bibiri na makumyabiri na kane kandi uwitwa muhoza Solange w'imyaka makumyabiri n'ibiri wo mu kagari ka rubindi umurenge wa gataraga yacetsweho kwiyahura akoresheje umuti ahita apfa nako mu mbabarire we yakoresheje umugozi hanyuma nawe aza gupfa ku itariki ya mirongo itatu kwakira bibiri na makumyabiri na kane uwitwa aho ishakiye iradukunda w'imyaka makumyabiri nawe yaketsweho kwiyahura akoresheje umuti wica udukoko uzwi ku izina rya roketi aho bivugwa ko uko kwiyahura kwaturutse kwaturutse ku makimbirane yo mu muryango aterwa no kutumvikana ku mitungo hakozwe ubutabazi bwihuse agezwa ku kigo nderabuzima cya musanze nyuma yoherezwa mu bitaro bikuru bya ruhengeri ngo yitabweho n'abaganga ku itariki ya mirongo itatu n'imwe saa mbiri n'igice z'umugoroba uwitwa mukarugabiro francoise w'imyaka mirongo ine n'itanu wo mu kagari ka rwambogo umurenge wa musanze akekwaho kunywa umuti wa roketi agerageza kwiyahura uwo mugore ngo yari afitanye amakimbirane n'umugabo we witwa bigirimana imana sipiriye w'imyaka mirongo ine n'itandatu bapfa ikibazo cyo gucana inyuma nyuma yo kunywa uwo muti yaratabawe agezwa ku kigo nderabuzima cya musanze nyuma ajyanwa ku bitaro bya ruhengeri ngo ahabwe ubutabazi bwihuse bwisumbuye bamwe muri bo muri abo biyahura hari ubwo barukorwa nuko abaturage batanze amakuru bakagezwa kwa muganga mu buryo bwihuse bakavurwa bagakira ni iki gikomeje gutera abantu kwiyahura mu kiganiro kigali tudede dukeshe inkuru iherutse kugirana n'umuyobozi w'ibitaro bya ruhengeri dr muhire filiberi mu rwego rwo kumenya igitera iryo zamuka ry'imibare y'abiyahura mu karere ka musanze avuga ko imibanire mibi mu miryango ariyo ikomeje guhungabanya ubuzima bwo mu mutwe bigashora abantu mu kwiyahura yagize ati imibanire y'abiyahura mu mbabarire imibare y'abiyahura iragenda izamuka icyo tugenda tubona biraturuka ku makimbirane cyangwa se ku kutumvikana mu bagize imiryango ni ibintu bigenda bigaragara hose bikagira ingaruka Eh, ku mitekerereze bikangiza ubuzima bwo mu mutwe iyo abantu badashoboye kwakira ibibagora muri sosiyete barimo bihungabanya cyane ubuzima bwo mu mutwe uwo muyobozi yavuze ko eh, uko kwiyahura kuri guturuka cyane cyane ku mibanire mibi haga, iri hagati y'abana ya n'ababyeyi no hagati y'abashakanye yagize ati hari e, aho ubona umwana atumvikanye n'ababyeyi agahitamo e, gushyira akadomo ku buzima bwe hari abagore cyangwa abagabo batumvikana ukabona bafashe icyemezo kibi cyo kurangiza ubuzima bwabo arongera agira ati ibyo byose biraterwa n'ibyo bibazo by'imibanire n'imibereho e, e, mibi iri muri sosiyete bigenda e, bihungabanya ubuzima bwabo bwo mu mutwe bikagera ku rwego rwo rukomeye binaganisha e, ku gushyira akadomo ku buzima bwabo uwo muganga yavuze e e, ko igisubizo kuri icyo kibazo kigomba guhera mu nzego z'imiryango inzego z'ubuyobozi bw'ibanze inshuti z'umuryango n'ahandi avuga ko avuga kandi ko ibitaro bya ruhengeri bitarebera icyo kibazo ahubwo bikomeje gushakira hamwe umuti w'icyo kibazo gikomeje gutuma umubare w'abiyahura wiyongera aho abakozi b'ibitaro bashinzwe ibijyanye no kwita ku buzima bwo mu mutwe no kuvura uburwayi bujyanye na bari gukorana n'abayobozi bo mu kigo nderabuzima bafasha abaturage avuga ko abo bakozi bari no kwitabira inteko z'abaturage batanga ubujyanama mu rwego rwo kubarinda ibyo bibazo bibagiraho ingaruka zigera n'aho zibatera mu karere ka rurindo haravugwa inkuru y'uko npsc yasabye meya wa rurindo gusubiza mu kazi gitifu yirukanye ubugira gatatu komisiyo ishinzwe abakozi ba leta npsc yandikiye umuyobozi w'akarere ka rurindo ibaruwa ya gatatu imusaba gusubiza mu kazi uwahoze ari umunyamabanga mu murenge wa mbogo yirukanye kuwa kane tarikiya mirongo itatu na kwakira nibwo npsc yongeye kwandikira kwa meya mu kanyi rigira musaba gusubiza mu kazi gitifundagije e, imana foroduwari iyi e, komisiyo yasubizaga umuyobozi e, yasubizaga uyu muyobozi kwibaruwa yari yayandikiye ya ku wa makumyabiri na kabiri ukwakira bibiri na makumyabiri na kane ayumvisha ko ikwiriye guha agaciro impamvu yashingiyeho yirukana uriya mukozi mu ibaruwa bwiza yaboneye kopi meya wa rurindo yagaragaje ko adashobora gushyira mu bikorwa umwanzuro wa komisiyo ishinzwe abakozi ba leta isanzwe imukuriye ahubwo ayishyira ayisaba kongera gusesengura igaha agaciro impamvu zashingiweho hirukanwa igiti yifundagije imana foru ni ubusabe uyu muyobozi yagejeje kuri iriya komisiyo yisunze ingingo zirimo iteka rya perezida nimero zeru makumyabiri na kane na rimwe akarongo kaberamye zeru rimwe ryo ku wa makumyabiri na kane gashyantare bibiri na makumyabiri na rimwe rigena imyitwarire mbonezamurimo ku bakozi ba leta cyane ku cyane mu ngingo yaryo ya mirongo itatu agaka ka cyenda akacumi cumi na kabiri iyo ngingo iteganya ko umukozi wa leta afatwa nk'uwakoze ikosa rikomeye rihanishwa kwirukanwa burundu iyo akoze ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga yakoresheje nabi ububasha yahawe atakoze inshingano ze azikoze nabi azikoze ku gihe bigatera ingaruka zikomeye ku rwego cyangwa igihugu meya wa rurindo kandi yavuze ko yisunze ingingo ya makumyabiri ya iriya teka isobanura icyo ikosa ryo mu rwego rw'akazi ari cyo agendeye kuri ziriya ngingo yabwiye komisiyo ishinzwe abakozi ba leta ati nkurikije uburemere bw'amakosa twagaragaje haruguru uyu mukozi yakoze agaragara agaragara mu ibaruwa nimero ibihumbi bitatu na magana ane na cumi na kabiri karongo kaberamye zeru karindwi kadomo zeru kane magana ane na rimwe akadomo zeru kane yo ku wa makumyabiri z'ukwa gatatu bibiri na makumyabiri na kane umuyobozi w'akarere ka rulindo yandikiye bwana ndagije imana foloduwari kandi afitiwe ibimenyetso ko ari nacyo ubuyobozi bw'akarere bwahereyeho bumuha igihano cyo kwirukanwa ku bw'ibyo bw'ibyo rero mboneyeho kubasaba kongera gusesengura neza mu bushishozi bwanyu mugaha agaciro impamvu zashingiweho kugira ngo uyu mukozi ahabwe igihano cyo kwirukanwa npsc mu ibaruwa ya gatatu yandikiye meya mukanyiri gira judisi yongeye yongeye kumusaba gukuraho igihano cyo kwirukana gitifu ndagije imana furo kuko ibyaha ashinzwe atigeze abikora ageze ati komisiyo yongeye kubasaba gukuraho igihano cyo kwirukana cyahawe ndagije imana phil kuko adahamwa n'ikosa ryo guhindura amazina y'uwo mwana agasubizwa mu kazi ahubwo agakurikiranwa mu buryo bukurikije amategeko ku makosa mwagaragarije komisiyo ku mugereka w'ibaruwa yanyu yo kuwa makumyabiri na kane na kabiri z'ukwa cumi bibiri na makumyabiri na kane muri mata uyu mwaka nibwo ubuyobozi uh, bw'akarere ka rurindo bwirukanye mu kazi ndagije imana n'abandi bayobozi batandukanye bashinjwa amakosa atandukanye icyo gihe meya mukanyirigira yasobanuye ko gitifu e, wa mbogo e, na bagenzi be birukanwe bazira kwifashisha ububasha bafite mu nyungu zabo bwite yunzemati ubutwararebye akazi, e, akazi abakozi basanzwe bafite ubumenyi mu byo bariya ba, e, bakoraga ngo e, babe babikora by'agateganyo kugira ngo serivisi batangaga bata zikomeze zihabwe abaturage kandi turihutisha e, no gushaka abakozi bashya basimbura bariya muri izo nshingano ndagije imana nk'uko amakuru bwiza e, yamenye abivuga yashinjwaga kujya muri sisiteme z'ikigo cy'igihugu gishinzwe indangamuntu nida agahindura imyirondoro y'umwe mu bana yarimo ikosorwa nk'uko amakuru bwiza yamenye abivuga yashinjwaga kujya muri systeme z'ikigo cy'igihugu gishinzwe indangamuntu nida agahindura imyirondoro y'umwe mu bana yarimo ikosorwa andi makuru yizewe agera kuri iki gitangazamakuru nuko muri mata ubwo uriya munyamabanga bikorwa yahagarikwaga burundu yari amaze ukwezi kumwe agaruwe mu kazi bijyanye no kuba nanone ubuyobozi bw'akarere bka rurindo bwari bwaramuhagaritse by'agateganyo nabwo bikaba bikaba ngombwa ko hitabazwa imbaraga za npsc ndagije imana yari yahagaritswe ubwo yafungwaga e, mu gushyingwa 2023 ku mpamvu e, nazo z'amaherere andi makuru iki makuru cyamenye nuko umuyobo, uyu muyobozi nanone yigeze kuregwa mu rukiko na meya wa rurindo gusinya amafishi y'ingurane z'abaturage bangirijwe imitungo e, ubwo hakorwaga umuhanda wako, wakozeho e, wakoze n'abayobozi benshi mu karere gusa birangira ubushinjacyaha bubunze e, bubuze aho bwahera bu kuma makuru avugu hanze y'u rwanda yareyoreka tuyahere mu gihugu cya uganda aho hari inkuru y'akababaro inkuru y'umusifuzi wapfiriye mu kibuga wari mu basifuzi basifuraga umukino wo munsi wa aindi muri shampiyona ya uganda yapfiriye mukibuggombagukiana e, e, na updf kumugorobawowaanu ava muri uganda avuga ko akaka i kumota wmirongo iidiaanu ubwo uyu musifuzi warimo usifura ku ruhande rw'iburyo yituye hasi mu buryo butunguranye abaganga b'amakipe yombi bagerageje kumuha ubutabazi bw'ibanze ariko biba ngombwa ko hitabazwa imbangukiragutabara ikamwihutana kwa muganga n'ubwo ko ubwo make bamugejejeho yamaze gushyiramo umwuka kugeza ubu ntabwo icyatumye umusifuzi wari umaze imyaka itatu asifura mu cyiciro cya mbere yitaba imana kiramenyekana gusa bigakekwa ko yaba yagiraga ikibazo cy'umutima nk'uko ibitangazamakuru nk'uko bitangazwa na bimwe mu bitangazamakuru byo muri uganda uyu mukino warangiye rero scvra itsinzeho ipideyefu ibitego bitanu ku buso naho leta ya uganda uganda yatangaje ko idateze kurwanya emu ventura umuvugizi w'igisirikare cya uganda burigade jenero felix kuruwayige yatangaje ko igihugu cye kidateze kwifatanya na repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu kurwanya umutwe witwaje intwarwa emu ventura mu kiganiro yatanze kuri mama urwagasabo tv burigade jenero kuruwayige yabajijwe niba nta kibazo uganda itewe no kuba muventrua igenzura ibice byegereye umupaka wayo asubiza ko nta kibazo gihari kuko uyu mutwe udahungabanya umutekano w'iwabo mu rurimi rw'ikinyarwanda uyu musirikare yasobanuye ko ikibazo m 23 iteye ari uko nyuma yaho ifashe ibice birimo bunagana ibikorwa by'ubucuruzi byambukiranyag imipaka ya uganda na eridece byahagaze yagize ati ikibazo m 23 iteye ni kimwe gusa kuba e, imari e, y'abanyauganda kuba yakwinjirira muri congo nicyo kibazo cyonyine kuko bari atari leta ntabwo ntabwumvikane buri burimo buriho mu bijyanye n'ubukungu ubucuruzi bwarahagaze ariko umutekano ntabwo wabujije yabujije abanyaruganda ntabwo bambuka umupaka ngo bahungabanye abantu babice cyangwa se babibe kuva uganda kuva mu gushyingo mu mbabarire kuva mu gushyingo bibiri na makumyabiri na rimwe ingabo za uganda zifatanya n'iza eride se mu bikorwa byo kurwanya umutwe w'iterabwoba wa ediyefu mu ntara Kivu y'amajyaruguru na ituri byahawe izina rya operasiyo suja burigade General kurayige yasobanuye ko mu gihe emuveni turuwa idahungabanya umutekano wa uganda igihugu cyabo kidashobora kuyigabaho ibitero yagize ati muri icyo gihe ntabwo twatera izo nyeshyamba zitagize icyo zidutwaye emuventi turuwa ni abakongomani bafite ibyo bapfa na leta ya kongo hari ibibazo emuventi turuwa basabaga ko bikemuka mu gihe leta yagize ibyo yasabwe yagombaga kubishyira mu bikorwa gukurikiza ibyo basezeranye muri bibiri n'icyenda amasezerano brigadie jenr kraige avuga nayo n'abahoze ari abarwanyi ba senidepe bagiranye na leta ya rdc ku tariki ya makumyabiri na gatatu herurwe bibiri n'icenda agamije kurindira umutekano abanyekongo mu bwoko bw'abatutsi nyuma y'aho leta eh, itubahirije ahanyuma aho leta itabyubahirije bongeye kwegura intwaro bashinga emuventi turuwa burigadeye igenorokuru ayo uge yasobanuye ko ubwo aya masezerano yasinywaga uganda yari umuhuza wa CNDP na leta ya eride kandi ko izakomeza kuba umuhuza ugamije gukemura mu mahoro ibibazo biri hagati ya emuventi turuwa na leta yagize ati icyatumye bongera kwegura intwaro kigomba gusuzumwa ntabwo twashoboraga gufata uruhande kandi twarabahuza niba umuntu akwizeye ntabwo niba umuntu akwizeye ntabwo waca inyuma ngo ufatanye n'uruhande bahanganye kandi wariyemeje kubumvikanisha nubwo bakongera bakarwana ugomba gusigarana ya nshingano wihaye yo kubumvikanisha uyu musirikare yatangaje ko uganda iri ku ruhande rw'abakuru rw'abakuru b'ibihugu byo muri muryango Afrika y'iburasirazubwa uzwi nka aac rw'uko e, ikibazo cya M23 na leta ya RDC kigomba gukemuka binyutse mu biganiro bya politike rero dusoreje amakuru yacu niba udukurikira ukaba utariho gukora sabusikurayibu turagushishikariza gukora sabusikurayibu kugira ngo ujye ubana natwe ku makuru n'ibiganiro bica kuri iyi sheni buri munsi ndetse ni buri saha hanyuma mukomeze kugubwa neza amakuru yacu akagaruka, reka tugaruke mu kanya n'izindi nkuru ziraba zigezweho